there were no words, no way to speak, I would still hear you. If there were no tears, muraho neza. Nitwa Mutuyemariya Rachel, nkaba umukorerabushake muri Mentor of Dignity Foundation. Umunsi wa Saint Valentin ni umunsi w'abakundana nk'uko bizwi. Urukundo ruhera ku muntu ku giti cye. Umuntu nishimira uko ari, anyurwe n'ibyo afite, hanyuma anisuzuma amenye ibyo akeneye n'uburyo bubereye bwo kubigeraho, yita ku buzima bwe bwo mu mutwe ndetse n'ubw'abandi, tuzirikana ko umuntu atanga icyo afite. Umunsi wa Saint Valentin ni umunsi wo kwegera abo dukundana, tukishimira ibyiza twagezeho, ariko kandi tukanarebera hamwe imbogamizi duhura nazo zo tukazishakira umuti ubereye utuganisha ku iterambere ryacu twembi. Saint Valentin nziza. I have been waiting.